Nta kibazo dukunda kugirana, ariko akigirana n'abaturage cyane, ariko nkabona nanjye gishobora kuzangiraho ingaruka. Araza akakingirana abapangayi ngo banze kumuha umupuri. Umuki? Umupuri niko mbyumva, nkanjye w'umusaza numvaga umupuri ari nk'ibiryo bateka. Noneho Nzi ari iki? Ngo ni ukusambana, ni ukuvuga ngo umugore ngo utamaye ku mupuri zero. Akanyanga mu mutaranda kakuro. Kuko yabyaye rimwe umwana umwe gusa, yari afite imyaka 20 n'ingahe, none afite 40 ubu ngubu, 40 wiki. Urumva rero aracyari isugi, aracyari umukobwa. Iyo uryamanye n'umutipe ukabona ntabwo azi kurongora, umufasha iki? Gufasha kwirongora nyine. Akanyanga mu mutaranda kakuro. Ubwo ndirongora nyine kugira ngo, kuko ntabwo natuma amfubya. Reka dore ni ugupfubya pe. Iyo uvuze kwirongora uba ushaka gusobanura iki? Nso nkicaraho nkirongora, urumva. Umugani bati amatwi atari mu rupfu ntiyumva. Akanyanga mu mutaranda kakuro. Shitani yirukanwa mu ijuru, yaguye mu Rwanda. Inshingano umugabo ashinzwe mu rugo, nzi ko mbishoboye, nzi ko nzubahiriza, ariko bishoboka kuba hari izo mu buriri zananiye, kuko niyo mpamvu anyita ikigoryi, akanyita imbwa. Utuntu yashyize ku mutwe wagira ngo ni amasazi ari ku mabyi. Gasubiremo ako kantu. Wagira ngo ni amasazi ari ku mabyi. Imana yirirwa mu mahanga igatayirwa, impamvu ituma duhora turi abakene. Wareba Umunyarwanda n'Umurundi ukabona mwese musa, kubera ko shitani yirirwa mu Rwanda, Imana yaje kureba haduye. Nubwo ndi umwere nk'amabya padiri, mfite abana 16. Ufite abana bangahe? Batanu. Abana batanu? Ubwo base nabo ni batanu cyangwa? Basa ni batandatu. Uziko bikaze. Few moments later. Afite abana bangahe? Mfite abana batandatu, ariko mbaye mu buzima bubi cyane. Ukiri aho ngaho, abana batandatu, papa wabo ni umwe, ni papa bagiye batandukanye, bimeze bite? Ubwo ni ukuvuga ngo uko ari batandatu bafite ba se batandatu. Njye mbona ko ndi mwiza cyane, niyo bavuga ngo baraye batoye Miss, mba mbona atandukanye. Akaririmbo noneho usiga ukunda muri iyi minsi ni akahe? Iriya jambo rya mbere aririmba gute? Baby, come to my bredo. Ngwino ku gitanda. Ko bisobanuye ati ngwino ku gitanda. Ibyo utarabona. Ex wanjye urabizi mu gitanda. Umva noneho ngewe ukikoza amazi ahita aza, ngira amavarangingo menshi, niyo tuganira umwanya munini numva nyine bitangiye kunzamo, numva umbwiye ko turi buhure nangira kumva amazi atangiye kwimena. Akanyanga mu mutaranda kakuro. A few moments later. Hari abagore baba bikoreye imimpuri, nkanjye rusi mfite umumpuri, yewe we umugabo wawugiyeho ntabwo ajya apfa kuwuvaho. Wabasha kwitandukanya gute n'umusazi? Erega buriya abasazi, ubundi umusazi ni umuntu uba umuntu witwa Korodina. Diane, Korode na Eric nibo bantu baba ari abasazi. ¿Querés, manito? N'ahantu hataba ubusambanyi, ariko yino rabamba yo irakabije pe. Ahangaha ziba zihari nyinshi uko bisa kose, ibiciro byananandutse. Ubu ngubu ni 500 bakagusagura ayifege. Ni ukumanuka Kizimbabwe. Sida ni umwaku, sida ni umwaku, ni indwara y'urukundo. Mwese ubundi ko maze imyaka 10 nkorera ko ntayigwaye, ntawe usambana umunsi umwe akayigwara. Sida kuyandura ntabwo isida nk'uko wagenda mu modoka, imodoka ikakugonga. Ntabwo ko kwandura sida bari nk'umwaka. Ngo iki? Kuba imyaka tumaze mu busambanyi tutarayandura, ntabwo sida tuyobewe ko itaba. Sida iriho, ariko kwandura sida ni umwaka. Kandi turyamana n'abantu benshi banduye, kandi tugakoreraho. Ex wanjye yarambabaje, ntabwo nakongera gukundana n'umuhungu w'inzobe. None se mubaze? Yego. Iyi modoka ikugonze, indi ntabwo ari kujyana kwa muganga. Aha. Sawa. Can going can like namke. Surfing like photo. Abatumvishije mu Kinyarwanda. Curanga. Ushaka umukobwa w'i Kigali ariko mwiza usobanutse. Umeze nka gute urugero? Ufite amabere meza cyangwa w'inzobe cyane. Twaryama nkumva nyine afite ubushyuhe bwiza cyane, aragushyuhisha cyane ukumva nawe urabishatse mugahita mubikora. Ibigori nguza uturahure tubiri tw'umuceri natwo baratunyatse, ubwo se ubu tuzarusonyuza hano ku mupaka mfite n'ibyangombwa byuzuye. Banjije ku makuru y'umusirikare warashwe. Uwo musirikare sindamuteka, abana banjye baramurya. Akagaceri ngo ngaho amakuru y'umusirikare. Cyakora mbabare were kumbaza byinshi. Dore banyatse agaceri k'abana banjye niguriye. Hari ndavuye no gucora. Bakanyatse ngo bakajyanira abana babo bakajya. Hari ikindi? Kanya 7:30 hafi 8:00 niho apfuye rwose. Sinzi niba ari inzara niba ari iki, ubu nanjye inzara yanyishe, ubu ndashonje mu kanya ndabapfuye. Nyashi ni igiki wundi mu buzima busanzwe? Umva rero windenganya, dore kuba navuka mu nda ya mama numvise bavuga ngo nyashi ngo ni bene aka, icyo bita ikamembe bavuga ngo ni zegebe. Mboneyeho kukubwira bae, bonne nuit, bonne nuit, bonne nuit, my baby, bonne nuit, bonne nuit, bonne nuit, my baby, bonne nuit, bonne nuit, bonne nuit, my baby. Uziko bikaze. Ese mzee witwa nde? Yego. Witwa nde? Yewe banyita Karenzi Samuel. Karenzi Samuel? W'ikizamini? Yes. Uragitsinda? Nagishobora nagitsinda. Vuga ngo yo asanzwe azi ijwi rye. Ijwi ryanjye ndarizi.